Заворинща. Time.
Imana yo kwizerwa, ntege
ntekereza ko buri wese ari ubuhanga bwo kugira neza kw'Imana, kuko hari icyo yakoze mu buzima bwacu, no kuba duhagaze n'imirimo yawe, kuba tuvuga n'imirimo yawe, kuba turi hano n'imirimo yawe. Imana ni yo kwizera, iyo ni Imana yo gushyirwa hejuru igihe cyose, irera n'ishimwe n'ishyirwa hejuru igihe cyose. Kibaza niba ari bizima cyangwa atari bizima, ukabibwa ibyo ari byo, ariko Imana ijya yumva ururimi tutabasha no kuvuga muri twebwe. Iyi Imana iratuzi ku buryo n'iminiho yacu ifite ikivuga mu maso yayo. Hari umugabo wakiranye n'Imana mu ijoro, ntiyari azi icyo ashaka, ariko Imana yabona ko akeneye guhindura ubuzima. Wowe gusa mwene imbere y'Imana, n'ubu utabuze icyo ushaka, Imana izi icyo ishaka kuri wowe. Haleluya. Ntibisaba ko tumenya tugira amagambo meza yo kubwira Imana, ahubwo Imana izi icyo gukora mu buzima bwacu. Haleluya. Yesu ashimwe. Ibyo yakobo yakubonye mo
mateka yanjye ahinduke ndi hano mwami ndi hano ndi hano Yesu ndi hano iri joro tata ndi risige mateka yanjye ahinduke ndi hano ndi hano mwami ndi hano ndi hano Yesu ndi hano iri joro tata ndi risige Ari muri jewe Namba kure Namba kure Ni agenda ndakumva
ruhande rwacu Yesu nta mubisha ijambo ryo ryarambwiye ngo abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwa warakoze kutugira abawe warakoze kutumenera amaraso uyu mugoroba turi hano kubw'icyo wakoze twari abanzi b'Imana none uyu munsi twunzwe na data turi abana mu rugo rwa data twarababariwe byazaha byinshi twaratsindishirijwe turi amahoro dufite amahoro ku Mana waradutarurukanye udukura hirya no hino kubw'imbabazi zawe reka uyu mugoroba wongere ukora umurimo wawe mu mitima